Buri gihe iyo njya nyine niwo nza mu maso gusa. Uzi ko natangiye no gutekereza ko Imana itariho, ariho nakajya nsenga. Kevin, koko se? Nuko man, biri sérieux pe, biri sérieux, Imana idahari niho nakajya nsenga. Ahubwo se nyine twe turi abakene, wazagiye wenda ukabwira nyine nk'iwanyu ko dukundana, wenda ukareba uburyo babifata nyine cyangwa babyitwaramo. Nta ribi, nanjye ndagukunda, nawe nuko nzajya mbabwira. Uzabibabwire, none nanjye uzambwira nyine uburyo byagenze. Nabonye umwana wanyu yagiye mbere, sinzi niba muri buze guhura, ariko ubwo nyine navuze ngo nyine reka mureke ugende, gusa nyine byari byiza guhura nawe. None ntumbwire ngo noneho Kevin ngo yagiye. Wageze kare kari kuwa kabiri, urabyibagiwe? Wibagiwe ko none ari kuwa kabiri ukora batagiye gushaka imizigo aterura akongetse. Ahe namwe mwararushye, igihe nahereye noneho Kevin ndamurambiye. Ese ubundi uriya Kevin mupanga iki? Ku gihe abantu bose ngo Kevin, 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 mupanga iki? Ngenda barambiye dado, nimuze mubigabanya, ngenda barambiye pe. Ni bangahe se bamushaka kandi? Mba narabaye imfizi y'akarere, abantu benshi baba bamushaka. None se abantu bose bamushaka ni abakobwa cyangwa ni abasore? Abahungu bamushaka baba bamushaka bamubaza iki? Ni abakobwa gusa baguma bamushaka. Ubona ko wabaye inyuma y'urugi dore. Sha wararushye, nta kundi reka nigendere. Igihe wasoreye utwo dushyimbo ntabwo uraturangiza. Ako siri kubona. Shyira urwo rutaro hasi ujya gukora ibindi, nta ibyo soni. Bishyimbo bitarimo amabuye wowe. Amabuye asa n'indagutegetse kuyatora. Mbese umuntu azarya? Ashyira urwo rutaro hasi ugabanye ubugogi. Noneho murumuna wanjye ntawe uhari, Ema igihe wamuhereye ndakwereka ahubwo n'ibirimbo uranasohoka. Iyo nsohotse hari ikibazo? Kandi nuko ntari kugusohora, sohoka vuba wamuginga we. Kariya gashanura igihe kahereye, nta soni. Umve, umve, nk'ubu uraha uri kumva cyangwa nzane ikibando? Umve, urinjira hano ari ukumbajira ukunyumva neza cyangwa ufate inzira ugenda iwanyu, nta soni. Ese ko katari kugenda? Genda. Narose noneho ibi ndabigira ate mana yanjye? Ubaye iki? Kandi narimba nyine banyiruka. Baguhaye iki? Urakura ko mbone gukora imirimo ndakoze yindi. Tugere, tugende, tugende, tugende. Mwana we, reka twicare hano, reka nkubwire n'inzira baranyica n'imyenda yanjye banze kuyiba. Mwana we. Erega wowe haguruka tugende, haguruka. Ninsubirayo Oya, haguruka. baranyica, bambujije. Oya tugende, noneho ninjye winjire. Baranyica. Oya tugende, tugende. Mwiriwe abangaha. Ariko si umuntu ushaka kugurishaho uruge n'indera, ese uragarutse hano? Yesu mwami. Nakubwiye gute? Niko muko wajya ucisha make ukamenya ko uri umukobwa. Aya, nagenda avende hano. Hano se Ni igiki cyabaye? Ni igiki cyabaye? Hoya ni iwanyu. Nose ni igiki cyabaye? Hoya ni iwanyu. Njyewe nimba namubwiye ngo nakora imirimo akabyanga, nafata inzira agenda iwabo. Wose wacitse amaguru. Ntago umuntu amuhembaye ubusa. Nagira vuba agende. Emma, nta Hano soni. ninde uteka? Niwe uteka. Nose uragira ngo nteke njyewe mama wacu? Hano ninde uvoma? Mama wacu ntago yamuzanaga Hano ninde uvoma? Hano ninde umurimbo. uvoma? Hano ninde uvoma? Nose nta tiyo riri hariya. Itiyo riri Ninde hariya. ukubura? Nose nimba reba ubugimbo bwisa. Ninde Ubusa ufura? niwe no njye mama wacu kugira ngo are ubwo rero ushaka kuvuga Bwira akamubwira nyoko wanyu azana twivuganire. egera hirya. Bwira nyoko wanyu azana. Nagende, ntago mushaka hano. Ariko mana bo niko mwabana mugihe mwaranga muri mu biki? Siko murimo muramena umutwe we. Ubu ngubu ni igiki cyabaye hano ku buryo muteza urusaku rungana gutyo? Ndavuze ngo mwese muzibe cyangwa mufate inzira muva ngaha. Mugomeza muntesha umutwe munsakureza. Si uyu mukobwa wawe se? Nta soni nasi igihe mwahera ubwo ngubwo muri mu biki? Uyu mukobwa wawe akaba afite ibintu by'akajagari. Mana yanjye, ubundi kumva nanamushyikiriye. Umve, njye namubwiye ngo ntago mushaka Aseni hano. munarekere aho ngaho. Ntago mushaka hano. Emma, nta soni. Emma, igihe mwahereye nagende. Ni iwanyu. Nose nimba atari iwacu si kwa mama wacu? Ase habaye iki mwebwe Akora ko iki murimo hano? mutongana? Akora iki hano? Byagenze ute? Wareba ubuntu bw'umyaga. Egera hirya. Okay, please, on my way. Igihe mwahere mukuru urusaka aho ngaho. Nzivayo hano wowe uvayo hano. Agara hariya mumbwire uburyo byagenze kugira ngo muze hano muntera iwanjye muteze udusaku rungana gutyo. Muveyo mumbwire icyabaye. Injira se. Banza ubaze uno mukobwa icyabaye. Nyine igihe mwahereye muntesha umutwe byagenze ute? Banza ubaze uno mukobwa. Injira cyangwa usubireyo. Ndi iwanyu se? Injira cyangwa usubireyo. Wajya umenya ko iwanyu Komeza uhagare aho rero nimba hahindutse urugi. Yes, aho nahaguma. Ase mwagiye mwumva basi. N'ugeze bwawe. Kuvuga ibyo muvuga nkagenda byabananiye. Nimwumve nyine ngo uveyo hano nyine wumve ibyo Hano ndi mubwira. ndumva. Twagiye. Ase mwagiye mwumvikana. Ariko ndi kumvikana. Se nk'ubwo mumeze ute? Uyu mukobwa yakubwiye ibyabaye ariko. Nyine ko mbonye muza mugwana muca inzugi, eh? Njye reka nkubwire Zagenze pe, ute? sibyo? Njye mvuye n'inshuti yanjye ikora hano nyine, mbona iri kurira byacitse byabiranye n'umukobwa yirukanye ngo yanze gukora imirimo yose, ngo yasanze ari gugosora ibishyimbo nyine, ngahita amwirukaho ngo ntataye, ngo ntabwo akora akazi neza, kandi umukobwa yari yicariye nta kintu ari gukora. Aramubwira ati ngo ntabwo nataye, ngo ntabwo ngashoboye akazi, kandi yarimo akora, kandi ngo ntabwo yari None si ibyo ashinzwe, ni iki kindi ashinzwe? None se nanjye reka nkubaze, nibyo ashinzwe, ariko se ni ngombwa ngo niba asanze ari gukora umurimo umwe ahite ko amubwira ngo nawe reka ajye gukora uwundi n'uwo yari gukora atarawurangiza? Ese ko utari warabwiwe n'iki ariko byagenze? Mubaze nawe uko byagenze, si umukobwa wawe? Mbwira byagenze ute wowe? Njyewe namubwiye ngo nareke gutora ibishyimbo, nzanaho ibivogonyo rirerire. Emma, anahembwa, nta soni. Reba ubugimbo bwisa. Ninde ari kuhakubura usibye we? Nta mazi arimo, nabuze n'amazi niyogera, none nakuza ansakuriza. Ntiwavuze ko iwanyu mufite robine se? None se njyewe nshinzwe kwiterera amazi kuri robine nkajya kuyashyira muri dushe? Ese urareba ukabona umukozi atari umwana nk'uwundi?